Nze ndebe Cedric ntaho byemera. Aba baturage bo muri santire ya Kanyirarebe mu murenge wa Rugarama w'akarere ka Burera nibo bavuga ko bagorwa no kubona ihuzanzira rya telefone, ngo kuko aha bigoye kuba bahamagarwa cyangwa ngo bahamagare. Network na n'ubu kugira ngo telefone umuntu mwumvikane naharuga nawe ubigerageje ntabwo ugahamagara, ntabwo urumvikana. Yaba ahubwo ni ibikorwa bye n'ubu nanje telefone yanje sinayigendana, kuko nuko uyihamagara ngo nomero komozi zigasa ukavuga ati si iyo telefone byagenze bi ntayapfuye, none guhora nabura amarezo naba ndi kuyigendana ngo bijye, ariko nyijyanye nkayijyana hariya mu gasantere rezo nayibona na hano uri kuyibona, ariko nugera hariya mu gasantere ntazo. Twaravuze tuti none ko bo bagiye baradukorera iminara, tukamenya yuko iziriya minara zigiye kuza ziraza zikadufasha ubwo bubasha bwo kugira tubone amarezo, iziriya minara bimeze bite? Ubundi mwabibona byuzuye, ariko mugeze hano haruguru mu isantere namwe mugakoresha amafone yanyu nibwo mwabona ibisubizo byuzuye. Ntabwo mu santere mbese abantu bari hano ruguru kuri uyu muhanda wa ruguru Nyagahinga kugera ino hirya za Gatete, abo bantu ntabwo bakoresha network. Abaguze telefone ngendanwa hari abazisiga mu ngo, abandi bakazibona nk'izabuze umumaro. Ntayo mfite, nahise uri kubona ntawuzuye n'umugore wuzuye cyangwa ntawigira. Ntayo dore wanje ni hariya ngo uranje kuyikwereka kuyisiga mu ntago nayije nyimbaza iki ko ngiye hano hepfo mu kabacu, none mari iki ko ntavuga ngo ndavugana n'umuntu. Ubu n'umugabo wanje agize ikibazo ntiyanyakura, nanje sinagira ikibazo cy'umwana ngo ndarinda ndamuhamagara, ubwo nuko niko twimereye. Barasaba ko batekerezwaho ngaha batuye naho hakagera network kugira ngo birinde izo ngaruka bahura nazo. Mutuvugure nyine nka ziriya mwatubwira ngo zigiye kuzidufata amayinite ngo tujye turayabona amarezo, mugire uko mwabikora nyine amarezo tujye tuyabona. Undi nk'hariya nanjye mu rugo ntihararuka rero wenda nshaka nko kohereza nk'umuntu nk'iki wenda nka dokima nshaka kohereza umuntu kuri telefone byagorana, ko ntihantu wese nta network ntacyo wakora. Leta y'u Rwanda tubarire wenda n'akarere katuvuganire baduhe umunara bawushire hano wenda nkangaha byakura. Umuyobozi w'akarere ka Burera Mukamana Solina avuga ko bagiye gukorana n'izindi nzego zibishinzwe kugira ngo iki kibazo gikemuke. Kanyirarebe ngira ngo ni murenge wa Gahunga, icyo kibazo niba ajyanye nacyo turagikurikirana, kubera yuko gukoresha ikoranabuhanga udafite interinete cyangwa se umuturage ngo ashobore kuba yahamagara byakunda, ubwo turakomeza kubikurikirana kugira ngo turebe yuko twakorana n'ababishinzwe kugira ngo nabo babone connection. Kubaha muri santire yo mu Kanyirarebe nta huzanzira cyangwa network ihagera, hari abagaragaza ko ari nk'inzitizi y'iterambere ryaho, byiyongera ku by'urubyiruko rufata nk'amahirwe make yo gushaka cyangwa kubona akazi no kutisanzura mu isi y'ikoranabuhanga kuri iki kinyejana. Emmanuel Bizimana, Isango Star, mu Kanyirarebe mu karere ka Burera. Guhamagara umuntu bikanga ugasanga nyine bibaye ikibazo.